Starry rakoze cyane. Tuyano heza. Ikiganiro half time show nkuko twabyemeje nkuko twabasezeranyije uri wa gatanu tujya gusura umukinnyi cyangwa se undi mu sportif umuzwi cyane hano mu Rwanda mu rugo iwe kugira ngo tubamusange yadusangize ubuzima bayemo mu rugo tusanzwe tubamenyereye mu kibuga ariko ni nabyiza ko tunabereka bakatuganiza bakadusangiza ubuzima babamo hanze y'ikibuga by'umwihariko mu rugo uyu munsi rero turi I Nyamirambo birumvikana ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo by'umwihariko twasanze kapiteni w'ikipe ya AS de Kigali ikipe y'umupira w'amaguru isanzwe ifashwa n'umujyi wa Kigali Kayumba SOTER Kayumba nashimiye ubushyitsi wanyakiriye neza ni karibu cyane wacu sinzi niba ari ya tangawizi y'Inyamirambo bajya bavuga urabyumva na hano ni mu rugo ni n'imvura irumvikana nta muntu w'imbere bikonje mu mvura aya bya hariho agakirima gasa n'agakonje cyane aya biragenda nta kibazo muri Nyamirambo hamamaza igihe kinini gusa ko hano mpimukiye vuba ngubu nibaza mpamaza iminsi nk'ibiri gusa abona ko n'ubundi tutarisuganya neza mu nzu tutari twapanga ibintu ariko turi mu bantu ba mbere baje kwirukana imbere neza cyane ahubwo ahubwo ni ukwirukana imbere ahubwo ni mwebwe mugomba kudufasha mbere na nkigera muri Kigali bwa mbere mvuye ku Gisenyi na nje muri AS Kigali na banje kuba kurya nyuma ubu ngo ndongera ndimuka njya mu Nyakabanda navuye mu Nyakabanda ubu ngo nza inahanga niki cyaguteye kwimuka niki cyaguteye kuva mu Nyakabanda dore hose n'ubundi mu rutura ni ikibuga na mumena n'ubundi aburyo iyo umuntu ataragira iwe ana haza moto no twimbogamize nda munaka hora ye ahinduranya buri umuntu nagiye namara kugira yenda urugo rwe niho umuntu azaba stable neza hanyuma Kayumba SOTER tubusanze anga nkuko natangiye mbivuga uri kapiteni w'ikipe ya AS de Kigali Kayumba ni byiza ko abantu batakumenya gusa mu kibuga banakumenya hanze y'ikibuga mu rugo hano mu buzima bwa ngaha ubaho wenyine aya tubana turi abahungu babiri mbana n'umuhungu umukina muri police Mico Justin Mico Justin ni mubanye ariko mugeze aha ngaha cyangwa bona mbere tugikinana muri AS Kigali twarabanaka ntago bitunguranye ko twabana ubu ngubu n'umuntu wawe cyane tumaranye igihe hanyuma Kayumba watangira bivuga wabikomojeho wavuye Gisenyi witwitira muri AS Kigali nta yindi kipe ndumva hano mu mujyi wari wakinira Kayumba nabanza twibwire kugira ngo tuganire tuziranye Kayumba ubundi wavutse ryari wavukiye mu muryango wavutse ufite abana bangahe muri make ubundi amazina yanjye ni Kayumba SOTER Kayumba SOTER mvuka mu muryango w'abana barindwi nkaba mfite papa wanjye na mama wanjye papa wanjye yitwa Kayumba Stanislas mama wanjye akaba yitwa Nyirabenda Brigitte aba navutse ku itariki 20 ukwezi kwa kane mu 1993 ubwo niba ntibeshye ufite imyaka 23 navukiye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Nyagisozi ubwo ni mu ntara y'Amajyepfo waje kwisanga Gisenyi ute naje kwisanga Gisenyi nari mfite icyo gihe ndibuka ubwo nigaga nari ngeze mu nari ndenze troncome nibwo nari mfite mukuru wanjye wari utuye Gisenyi rimwe nza kujya kumusura umukuru wanjye yitwa Karangwa Theophile nza kujya maritirana anibwo nagiye kumusura tujya mu myitozo nyine y'abasaza imwe yo ku cyumweru abona ukuntu nkina nibwo yavuze ati ariko wowe ko mbona uzi gukina umupira buriya nabwo ntari ko n'ubundi nsanzwe nari nsanzwe nkina cyane nuko ahubwo buriya utanyumvaga yenda wari uhugiye mu byawe ahubwo ati ahubwo urakaze cyane reka yenda wakwigumiye hano se tukareba ukuntu wahindura yenda ikigo ukigumira hano yenda nkagushakira ahantu ho gukina nibwo twagumanye nza kujya muri 2006 gutyo 2008 ubwo na twagumanye
anshakira ikipe mu kicaro cya kabiri ya Stella Mars aribwo nanashimira n'umutoza wari icyo gihe wayitozaga bitakanze guhera Ramazani kuko nawe yanyakiriye neza cyane nayikinnye mu mwaka umwe umwaka wakurikiye nahise mba kapiteni wayo nibwo nahize ndarangiza ndi kapiteni wa Stella Mars nza noneho kuza muri Academy ya SEC niho noneho na muri 2010 nivamo nanone nsubira muri Etincelles ya ku Gisenyi nakinnye muri Etincelles umwaka umwe kuko SEC yari ntijemo umwaka umwe nita noneho nza muri Kigali yatozwaga na Kasambungu Andre nawe yaravuye muri Academy ya SEC yarasanzwe ku mimiri yakuzi wewe wakuze se uri mu difference rwumwe bon mbere yenda nkiga mu mashuri nibaza mu mashuri abanza no mu mashuri yisumbuye muri Tonkome aho nakinaga imbere nakinaga inyuma y'umwataka aho bita ku 10 uri mu playmaker nkinana kuri ku ruhande kuri 7 nyuma nibwo twaje kugira ndibuka niga mu wa gatatu secondaire ngo twaje kugira ikibazo cy'aba defenseur noneho giye mfata icyemezo cy'iyemeza gukina muri defense nibwo nahakinye noneho mu animateur w'ikigo aravuga ati ahubwo nigaga kuri ecole secondaire y'Ingara ni ikigo kiri mu majyepfo Nyamagabe aravuga ati ahubwo wowe ntabwo ugomba gusubira imbere aho uri mu defense nibwo nahise nguma muri defense ubwo ntabwo nigeze nongera kuva kuri defense ubwo wagiye muri makipe yose wambiye uri mu defense ndo mu defense ndo kujya gukina na Grand Frère icyo gihe wagiye mu basaza ndi gukina muri icyo genda mu basaza no muri Stella nabanje kujyamo nkina ku ruhande rw'ibumoso kuri gatatu kuko burangira ni adapta cyane ku myanya yose hari igihe nakinaga no kuri kabiri nabwo ni umwanya amenyereye nkanakina no kuri no muri Academy ya SEC banyinishaga no kuri gatandatu numva ko nshobora kuba nakwiyada buta ku myanya myinshi wambwiye ukuntu ukigera mu ekipe ya Stella ntagiye kinini cyaciyeho uhita uba kapiteni ufite imyaka 23 ubundi tumenyereye ko kaba kapiteni ntitubabariye muri iyo myaka cyane cyane niba ntibeshye muri ya East Kigali abakinnyi bakuta ariko uyu munsi uri kapiteni wawe ni hahandi haturuka imvugo y'abahanga bavuga bati kuyobora cyangwa gutegeka cyangwa kubera urugero abandi ntibisaba imyaka bisaba karakter mbwira umuntu wese ukurikiye rero ati umuntu wese ukurikiye hafi tayimu munsi tubwire gato wenda ntawivuga neza ntanumwimenya ariko tubwire ni gute uteye gute muri rusange kugira ngo ube kapiteni ku myaka 20 ahubwo wari ufite imyaka 18 icyo gihe muri Stella uyu munsi ku myaka 23 muri Stella cyari kapiteni kandi arimo abantu bakubita ni iki gituma Kayumba agera kuri ibi byose nibyo koko je sinzi ukuntu nakwivuga gusa burya banamugaye nta abantu burya nibo bagaragaza aho kuri ariko je nange ndi ikintu nyiziho ngira ikintu cyo gucisha makeya ikindi nkanumvira ibyo nibyo bikunda kundanga cyane ubundi nanone nkagira na none character iri combative burya je nanga gutsindwa nicyo kintu kindanga uzambona kenshi ureya iyo yenda natsinzwe mpindura isura isura yanjye bayahindutse nicyo kintu yenda bagenderaho yenda babona ko ngomba kuba umuyobozi w'abandi nabo bakaba bagira karakteri nk'izanjye no mu ishuri ntabwo wigeze uba chef de classe mu ishuri nabaye chef de classe kwa akenshi yenda nibaza ubundi kuba kapiteni yenda kapiteni ugenda w'amakipe kwa niga muri primaire ni kapiteni muri secondaire twankomi nari kapiteni njye muri cycle supérieur nabwo nari kapiteni ubwo bigenda bikurikirana kapiteni wa Stella ubwo muri Etincelles nibwo ntamazemo igihe naje muri East Kigali mba nabwo mba kapiteni ubwo kapiteni bizagukurikirana ariko ni byiza SOTER mbwira urumwe mu bakinnyi navuga ngo mu mupira w'amaguru uyu munsi bafite umwihariko wo kuba ufatanya gukina kandi ugakina ku rwego rwo hejuru ariko ukanabifatanya no kwiga SOTER ibi bintu bigushobokera gute ubanza unatubwire kwanza icyiciro ugeze wo wiga hanyuma utubwire n'uko ubifatanya nibaza
ubungubu ya icyiciro ngezeho ubungubu ndi kurangiza icyiciro cya ndi kurangiza muri Erika yazaniye lisanse ubungubu niho ngeze kubifatanya no kwiga ni ibintu nyine no niga finance ubu ndi kurangiza ndi mu mwaka wa nyuma nibaza mu minsi mike ya ndamvuga yenda ko usanko birangije burya nubwo kwiga bidahagarara ariko yenda hari cyo ndabangezeho kwifatanya no gukina rero ni ibintu ntabwo biba byoroshye cyane kuko burya n'abantu bake baba babishobora ariko nanone burya biterwa n'ikintu kiri ku mutima wawe n'icyo ushaka kugeraho urabona yenda ubuzima bwa football na ubuzima urakina muri football abantu nibyo baba bakureba ariko ni ubuzima burangira hakiri kare ku buryo uba ugomba gushaka ikindi kintu nanone cya kubeshaho nyuma yo gukina no kwiga rero bya ni ibintu byagufasha buriya mu buzima bisaba nanone kwitanga cyane ugakora kuko nakina mu gitondo niho dukora imyitozo nkajya kwiga nimugoroba nafashe programme ya nimugoroba niho niga ubimazemo imyaka yine wiga muri ubwo buryo gukora imyitozo mu gitondo wenda na saa sita nyuma saa sita bibaye ngombwa nimugoroba ukajya kwiga nka mbere ho mva ku Gisenyi naje nafashe programme yo kwiga ku manywa nkajya mva mu myitozo saa yine nkahita ngenda ku ishuri ariko nagiraga umunaniro uteye ubwoba ku buryo no gukina ahubwo byari bugereho bikazananira nza guhindura umwaka urangiye nibwo nahise mfata gahunda yo kwiga nimugoroba kuko nkora imyitozo yenda mu gitondo yarangira nka saa tanu nkagenda nkajya mu rugo ngakaraba nkarya nkaruhuka nimugoroba byibuze saa kumi n'imwe n'igice uba waruhutse nibaza ugomba noneho kongera ukabyuka ukitegura ukajya ku ishuri ugize uti rimwe na rimwe igihe wenda n'umupira wasanga atari icyo kizakubeshaho n'amashuri akaba ari yakugoboka mu gihe kiri imbere dore ko umuntu agatanda akina umupira kugeza ku ndunduro y'ubuzima bwiwe mbita ninganisha ku ntego wari ufite ukiri gutoya wiyumvagamo nk'umufite umurere w'ejo hazaza wiyumvagamo nk'umukontabure w'ejo hazaza wiyumvagamo nk'iki wumvaga ushaka kuzaba iki njyewe ubundi busanzwe niga muri primaire kera njyewe nahoraga ntekereza kuba nibuka twageze mu wa gatanu haza kuza abantu basura ikigo niba abantu bafashaga ikigo bakajya batubaza ngo buri wese yandike ku rupapuro icyo yifuza kuzaba ndibuka igihe kintu nashushanyije hari umukinnyi wa Portugal nibaza ari konsesi yawe wa Portugal nigeze kumushushanya ndavuga agiye nzaba umukinnyi wumva ko ni ibintu byambagaho konsesi yawe ashobora kuba yarakinaga ari umudefanseri njyewe rero niwe nashushanyije ndavuga ko nzaba umukinnyi wumva ko ni ibintu byambagaho ariko noneho mu rugo ababyeyi banjye nyine bumvaga ko nkina ariko bakumva ko ni kwa kundi abakinnyi abana bagiye muri EPS bisanzwe ntibumve ko njyewe mbifite kuko nubwo nza kugenda ndangije tronc commun muri tronc commun nakinaga gusa mbifite muri gahunda ko ngomba gukina nkagera kure ariko narangije tronc commun ngiye ku Gisenyi nibwo batangiye mu rugo kujya bahamagara uwo mu grand frère bati ariko umwana wacu ugiye kumugira ikirara bite kubera iki umukuye mu ishuri birarangiye agiye kuba ikirara ibyo ngibyo byo gukina ni ibiki niba babwiye ati mwitonde umwana agenda mufite agomba kwiga ariko nanone nkijya muri cycle superieur numvaga ko yewe ndi nagombaga kugira kwiga imibare nakundaga imibare cyane kuko ni nayo nsinda ya mibare ibintu birimo imibare nize mateshimi na biyoloji ariko na MCB njye nakundaga mate fiziki cyane kubera ko ni nabyo bintu natsindaga ariko kubera ko natsinze tronc commun nsindiye ku manota makeya bama MCB nayo mbanza kwiga igihe gitoya niga igihe gitoya rimwe ndibuka adiriteri wacu yaje asanga nasinziriye mu ishuri kubera ntabikundaga nawe ushaka kwigira mat fiziki ahita ankura mu ishuri anjyana mu ishuri rya mat icyo gihe mbona bari kwiga ibintu noneho bisa n'ibikomeye baransize cyane ndavuga hoya reka nisubirire hamwe narindi ntiga ikigoroba kimwe bukeye nsubirayo nkumva nanone nkunda kwiga ibintu nyine
byo gushakisha nyine ibintu birimo imibare ibintu birimo ushimye ahantu uzavanga ama produits numvaga nyine ngomba utuntu nkoto ari byo nziga ariko noneho hajemo football niho naje kubona ko ngiye mu bintu bya science cyane bezankomerera ntazabishobora kubifatanya nibwo nice ndese dakwita kujya muri finance ayi ibintu birimo imibare ko ibintu birimo amagambo nange rwose ndamaboko ndayamanika ndihinga binsaba iminsi myinshi kugira ngo mbanze ngiga ariko imibare nubwo nge nafata iminota 30 ari ibintu birimo imibare savandaje ndagakora nta kibazo birumvikana uva nko ku ishuri hanyuma ukakaruka ukagomba kwitegura imyitozo ya bukeye bwaho none ndashaka kumenya Kayumba utakoze imyitozo Kayumba igihe utangiye imyitozo igihe udafite n'iryo shuri iri hano mu rugo ni iki kiguhu gituma uhuga njyewe akenshi nkunda ikintu cya mbere yangira imyitozo yanjye mba ngomba gukora nkakora amapompaje nkakora amadomino nkasimbuka akagozi ubundi nkaruhuka iyo hari nk'imipira muri weekend niyo ndeba cyane wabonye ko ndeba na Royal TV nayo igira ibiganiro byiza nkareba na Televiziyo Rwanda amakuru usanga igihe kinini cyanjye ari ukuruhuka burya nshobora no kukubeshya ngo ntabwo ndi mu rugo ariko burya ushaka akenshi ukaza mu rugo akenshi ntabwo wapfa kumbura keretse iyo mvuye nko mu rugo wenda hari nka gahunda y'ishuri cyangwa hari indi gahunda ariko izwi cyangwa ngenda ari nk'inshuti yanjye nayo imbwiye ko dushobora kubonana dushobora gusangira cyangwa nkayisura cyangwa hari nk'ufite ikibazo warwaye nuko ngoko nta nshuti y'umukobwa ufite ubu nta nshuti y'umukobwa bo imyaka ibigiye irahari ngeze mu myaka yo kubitekerezaho nta nubwo ndi kumushakisha arahari gusa ko igihe kizagera bimwerekane bo ntabwo tumaranye igihe kinini tumaranye amezi makeya nibaza agera nko muri abiri gutya atatu aracyari mushya mbere ye hari atsiko ntabwo yenda nagiye mu bintu by'abakobwa cyane ariko hari undi twari turi kumwe nawe tuza gutandukana bitewe n'impamvu zacu byihariye ubu ngubu aracyari mushya ariko nibaza igihe kizagera nawe nkamwerekana muri gahunda za Kayumba muri rusange ubumva uzamwerekana ryari uzanamuzana hano mu rugo ryari ukamwambika impeta ubana ukamwambika ibidaca nibaza icyo gihe cyo kizagera kandi ntabwo ari icyakure cyane gusa yenda ntabwo ndabitegura ariko bimbamo icyo gihe kizagera nibaza atari nibaza nko umwaka n'igice cyangwa ibiri umuntu araba yenda afate umurongo ngenderwaho umurongo wo gufata icyemezo ariko nanone mu gihe cya football nanone nanyuma ndacyari gutegura nanone birumvikana uwo mushinga nari nkubajijeho ujya ujyanana n'umushinga wundi w'ibyo umupira w'amaguru uyu munsi ukina nk'umwuga umaze kukugezaho Kayumba umaze imyaka ndakeka n'itatu muri AS Kigali uyu munsi ni iki kintu wishimira umaze kugeraho mu kibuga mbere ngo tuza kujya n'ibyo hanze y'ikibuga kwanza mu kibuga nagize nde ubundi amahirwe nagize ntabwo nigeze nkina nsubira inyuma ahubwo nagiye nevorewa cyane hari byinshi ngenda nunguka hari guhamagarwa muri ekipe y'igihugu nanone football yanzaniye inshuti haza abanyamakuru nk'uko nguko tuganira abantu barabibona bakamenya ngenda menyana n'abantu ikindi byaramfasha cyane no mu buzima busanzwe wenda ni iyihe mikino utajya wibagirwa utuma utajya wibagirwa mu mupira hari nko mu mikino nta hari imikino ntajya nibagirwa yenda duhereye nka munoze nko muri nka kera nk'ikino mu cyiciro cya kabiri
muri Stella nabona kibagirwa umukino twigeze gukinamo na Aspege y'Rwamagana umukino bari batwemereye premier iri hejuru twabonaga amafaranga makeya cyane baduhaga 5000 match ganye ariko yandaho bari bazamuye bakuba kabiri twumvaga ari menshi cyane cyagiye kwa nigaga muri seconde nagendaga mu kigo yabane nkabane ndamara icyumweru bibiri ndi kongwe mu kigo ubwo ndibuka icyo gihe twatsinze igitego twatsinze kimwe baratugombora match iri kurangira tubona ku Frank tsinda igitego n'umutwe icyo gihe bahita banyita akazina ka Vidici nambaraga nimero 13 muri Stella ariko nahise nyivaho mpita mfata nimero 15 kubera icyo gihe Vidici yambaraga nimero 15 nanjye nareba Vidici ko nkabona ni umudefanseri uteye ubwoba icyo gihe niyo match ntakwibagirwa nanone nkikina muri Etincelles ntabwo nakwibagirwa match hari match ebyiri hariyo twakinye na APR hano kuri regional icyo gihe tunganya igitego kimwe kuri kimwe icyo gihe Mico nibwo nahamagaye muri equipe nationale bwa mbere. Mico niwe coach Mico niwe waje ahita nsanga muri vestiaire aravuga ko nyine uya mbonye ko ndi umukinnyi mwiza ahita nsanga muri vestiaire ambwira tugomba kuza gusanga abandi muri wakari. Icyo gihe niwe bampamagaye. Nanone sinakwibagirwa umukino nkikina muri Tensera. Umukino twakinye na Marine. Twagiye ku kintu cyo gitwa tumaze iminsi dutsindwa n'abafana ba Etincelles kuko bajya banga gutsindwa na Marine ikintu bambazaga bite defenseur tubwira imatch mugiye kuduteza Marine ndababwira nti turabakubita turabatsinda murabitwizeza ko muri watsinda biba turabatsinda icyo gihe Marine tuyitsinda bibiri ku buso kandi nta cyizere twari dufite niyo mikino ntajya nibagirwa n'undi mukino ntakwibagirwa ni umukino twakinnye na APR AS Kigali icyo gihe dutsinda ibitego bitatu ku busa itsinda AS Kigali ariko iyo match yari yananiye pe yari yananiye bigaragara ntabwo ijya imva mu mutwe nanone muri AS Kigali ntabwo nakwibagirwa match mu gikombe cy'amahoro dukina na Rayon Sports yari itunganya kimwe kuko umwaka ushize kuko niho nako hari kafente nakoze munchinga diara n'umutwe nawe ntabwo kajya kampanagurika mu mutwe diara aragoye cyane buriya kumufata kuko ni umwataka ufite imbaraga kandi azi no kwihuta arihuta cyane buryo ushobora kurangara ko nibuka hari igitego yadutsinze I Muhanga icyo gihe badutsinda 3-2 muje tour umupira ajya watatse ubona kuko ari umuntu ufite speed byasaba kumufatisha ubwenge ariko jyewe nariyeranjaga kandi bishoboka bigakunda hari gahunda bari bihaye abayobozi bavuga ko noneho tugomba gushyiramo imbaraga nabo bakabishyiramo imbaraga tugatwara ibikombe hari ibikombe bibiri bihatanirwa hano mu gihugu bizwi nk'igikombe cy'amahoro n'igikombe cya shampiyona bavuga ko bashaka byibuze kimwe muri cyo ariko byaba byiza noneho tubitwaye byose ko AS Kigali ntigira igikombe cya shampiyona ibyo ngibyo nanone icy'amahoro cyo irabifite bibiri kandi ni warunahanye kimwe nari impari muri Confederation Cup icyo gihe nakinaga kuri kabiri twanageze kuri muri Confederation Cup hamwe na kasa turashaka none igikombe cya shampiyona ikindi yenda nko kuri kariyeri yanjye numva yenda nakagombye noneho gushaka uburyo ki noneho ndeba kure hatari hano hafi tukareba burya kwiga ni ugukopera urakopera ukareba aho abandi bageze burya ibyiza burya nuko ikibi nuko ushobora gukopera ugakopera ibintu ukajya uhora uvuga ngo nzajya nkopera oya ibyiza ni ugukopera nawe ukabigumana noneho ukaza kubitanga numva yenda mfite intumbero ko naho nanjye naza mu rwego rwanjye ku buryo nshobora no kwagura kurenga imipaka y'u Rwanda nkajya gushaka hanze nkareba naho uko bimeze mbere yo kujya gushaka sibo ntabigeze bagushaka nyigura
bo mfite umanager wanjye we niwe ukora boya nawe yenda ari gushaka akazi urabizi ko wowe ashaka akazi akakohereza mu kazi bora niwe ntegereje ariko kuri ubu ngubu nibaza nta hazwi ntahafatika yenda kuko we nta kintu arambwira Kayumba watubwiye umupira wagufashe guhura n'inshuti gufasha n'ibyose watubwiye ariko muri iyi myaka umaze ku rwego rwo hejuru amasezerano yawe professional ya mbere wayasinye ubwo ndatekereza ni muri ekipe ya Etincelles wakinaga nk'umukinnyi wabigize umwuga n'ubundi ngo ndadufate amasezerano muri Isigali Kayumba muri iyo myaka yose Isigali yayijemo bamuha ikitoma arahembwa yongeza amasezerano ni iki umaze kuvanamo umupira muri iyi myaka mazi ukina ku rwego rwo hejuru nta cyambere nashima cyane nka AS Kigali kwanza ndanahera kuri Etincelles ni ikipe yamfashije nagiyeyo bahita banyiyumvamo bagirira ibihe byiza ndazamuka cyane kuba ko nahise njya kuri top ari nabwo byatumye AS Kigali nayo ishaka ko ngomba kunyikinira ndazanza muri AS Kigali na ikintu cyambere navuga kwanza na ku ishuri nigaga yamfasha mu buzima bwo kubaho bisanzwe barampemba abasha no kwishyura inzu byindienda burya umuntu abafite n'utundi tuntu yenda two ku ruhande yamufashijemo n'udukinyi batari banga navuga yenda nk'utwinspire abandi bana bifuza kuzaba Kayumba yenda navuga ubasha nko kubona amafaranga ukagura nk'ikibanza yenda igihe cyazaza ugatangira ku kigali nibaza ni nka bibiri muri Kigali no mu nkengero zayo yenda igihe cyazaza ugatangira kubyubaka yenda ukagira nk'inzu yawe ukavuga yenda inayikuye muri AS Kigali cyangwa inayikuye mu mupira w'amaguru sinjye kukubaza ngo yenda ngahe sinjye kukubaza ngo ugira gute ariko amafaranga ya mbere ujya wibuka wagize mu mupira w'amaguru menshi aya niruka nkigera muri Etincelles kuko ho nakinye match nabyita ni nka test kuko burya muri Etincelles afite ukuntu bagira abafana abaturage bawo bakunda ikipe yabo ariko noneho bakajya bo ntago bahita bavuga ikintu ngo baze bagutere hejuru ariko babijyana nyine nko ku ruhande bakajya babivugira ku ruhande nyine ku buryo yenda ukenye nabi ushobora kwirukana utabizi ngiye nkigera muri Etincelles nyine na bo bahise banyakira neza nyine mpita nzamura nyine mpita nzamura urwego rwanjye mpita nzamuka hejuru wari umbajije nari mubajije amafaranga rusange yenda nahita mvuga ko muri Etincelles nkihagera niho natangiye gufata amafaranga asa nk'ari menshi kuko nta recruitment nari ntizanyo ubwo hari amafaranga bageneye seke njya ahubwo banshyiraho umushahara w'ibihumbi ijana nibaza nari umukinnyi wa kabiri uhembwa amafaranga menshi kuko wa mbere ndahembwaga 120 muri Etincelles ntabwo imishahara icyo gihe yari hejuru ariko mpembwa ngewe impembwa 100% urumva ko izo match za test nakoze zo zahise zinshyira kuri top zahise zinzamura nanjye banshyira ku mafaranga yo hejuru kuko yumvaga ari menshi cyane kuko nafataga 100% ntaha na prime ntaha kwa grand frère yari amafaranga geste yo kuba ya pocket money hanyuma Kayumba muri Etincelles Kayumba muri AS Kigali ariko anifuza gukina mu ikipe y'igihugu wahamagawe kubwa mico n'ubungubu uracyahamagarwa ariko ntabwo urashyiramo ibirenge byawe byose ngo ube wa mukinnyi nyine igihe cyose kipe igiye guhamagarwa tujye tuvuga tuti turahera kuri Kayumba Kayumba iki kintu ubona ari uko batazirikana umusaruro wawe ari uko ari competition nini iri mu mwanya ukinamo ari uko wenda batagukurikirana cyangwa ari uko ndi ku rwego rutari rumwe rw'abandi bahamagarwa njye navuga ko yenda ubu ari icyo gihe cyanjye ntabwo nanone najija abatoza ngo genda ni uko batankurikirana ahubwo agiye nakagombye kwitekerezaho nkareba se ni iki kibura kugira ngo nanjye mbe umukinnyi
umukinnyi ugomba guhoramo hariya kandi nkagira n'umwanya wo gukina kuko nanjye njya nitekerezaho cyane se ni kubera iki gihe ntajya ngira umwanya hariya ntaboneka ndi gukina nibyo bintu ngomba kugira kureba ikibura nanjye nkaba aricyo nakora ubu ngubu ubona ubwo watangiye kuza muri ekipe ya nyuma kugiye cya Mulisa n'ukajya mu ekipe Kayumba tuzamubona no bihoraho muri ekipe nasiyonali ubu ngubu rwose nagira icyizere kirambuye ko ubu ngiye gukora cyane ndetse ko yenda ntabwo byanyendekeye neza iyo pre-season ntabwo yangendekeye neza kubera ko tugitangira za match twa twateguye za pre-season nayo nagize imvune ariko nibaza ubu ngubu biri gushira ngomba kugaruka vuba noneho nkagarukana ingamba nshya ngakora cyane kugira ngo noneho nzajye guhanganira n'uwo mwanya uhoraho ngufaniye ikipe ubundi ukiri muto wafanaga ikipe mu Rwanda mu Rwanda nkiri muto cyane nafanaga Rayon Sports ariko ko ninjira mu mupira w'amaguru agenda ashira ubundi nakunze nyuma nkigera muri Tensel nari kunze cyane tanahinduye nzi I Kigali mwikumya numva nyine nkunda Tensel ariko ubu ngubu nyine byo birumvikana umukinnyi akunda club arimo ubu ngubu na S Kigali niyo ngomba guha amaboko yanjye yayo Burayi nkunda ekipe ebyiri nkunda Arsenal na Real Madrid ariko zahuye naba ndi kuri kote ya Arsenal muri rusange nkunda umudefenseur bita Thiago Silva kuko ni umukinnyi ugira karume cyane agira karume nyinshi cyane ntago mbese ntago apfa guhubagurika nkunda Sterling niyo njya nkunda kwitegereza cyane niyo mba numva nyine nakina nkawe abo mu Rwanda mu Rwanda yenda aho nta mu Rwanda navuga ni jyewe abandi abakinnyi rero ukabona baravuga urabishingiye abakinnyi imbere yabo bakina navuga mu ba defenseur nakundaga Latif cyane bishira kwa niwe muntu twarahuzaga muri defense dukina na bona nyina turahuza cyane birumvikana turakoze cyane turagushimiye ukuntu twakiri hano na Royal TV mu kiganiro Half Time rusange wasoza ugira icyo uvuga ku bakunzi ba Half Time ku bakunzi ba Kayumba bakunzi ba S Kigali cyangwa se n'abakunzi b'umupira w'amaguru rusange abakwifuriza iterambere by'umweru yanda icyo navuga bo ya ni karibu n'ubutaha muzakenera ko nanone kongera kudusura ni karibu iwacu icyo navuga yenda ku bakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange abakunzi ba S Kigali n'abakunzi ba Royal TV navuga nabashimira ubufatanye uko bamba hafi nkakomeza kubasaba gukomeza kunkurikirana no kungira inama ikindi nkabashishikariza gukunda ikipe ya S Kigali turabizi ni ikipe ifite abafana bakeya ariko noneho ni ikipe ifite ingamba nibaza tugomba kugira ikintu tubereka noneho bakajya badukurikirana cyane nibaza nako nabasaba kujya nabo kutuba hafi bakatwegera natwe tukabakorera ibyishimo niko navuga naho abakunzi ba Royal TV ni TV nziza ishyiraho ibiganiro byiza naho nabashishikariza kujya bakurikirana nkunda kwa kenshi mba muri siporo nkunda ikiganiro cya siporo cya Half Time Show mwabyimvire rero kandi mwabyiboneye aha twari turi hari mu rugo rwa Kayumba Soter umukinnyi w'ikipe ya S Kigali akaba kapiteni w'ikipe rimwe na rimwe anahamagarwa mu ikipe y'igihugu ni muri ya gahunda rero muri Half Time Show twihaye by'umwihariko kuri Royal TV yo gusura abasportif abakinnyi bazwi abatoza abafana n'abandi bantu bose bazwi mu ruganda rwa siporo hano iwacu uyu munsi warutahiwe yari Kayumba Soter yatubwiye inzira n'inkoro yaciyemo kugira ngo agere ku rwego akinaho kugeza amagingo aya ngaya birumvikana ubutaha tuzajya gusura abandi bakinnyi cyao cyao sawa wakoze cyane ni kareho cyane wacu cyane kubana nabwo abantu bakoze cyane nka cyayi kare sawa cyane